Ruko da dutanga ngano wa Yesu Kristo ni baraka tukomora ku mwuka wera ibaye na Yesu uyu munsi turanezerewe cyane uyu munsi kubera yuko twagarutse hano imbere y'Imana tumaze ibyumweru bitatu tuganira ibijyanye n'umurimo umurimo w'Imana umurimo aho umuntu ari hose umurimo ntabwo ariko twawushyitseho ahubwo umurimo n'Imana ubwayo yawutegetse n'Imana ubwayo yawushyizeho igihe Imana yabwiraga Adamu na Eva imaze kubarema ikabashyira muri ya ngobyi yababwiye icyo bagomba gukora Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'Imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye Imana ibaha umugisha Imana irababwira iti mwororoke mugwire mwuzure isi mwimenyereze ibiyirimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi Imana irimo irabategeka yakoresheje inshinga yakoresheje zari inshinga bita verbe d'action zerekana yuko umuntu agomba gukora ntiyabaremye gusa ngo bagume aho ngaho muri Edeni ahubwo yararemye irabategeka ngo nimukore aha maze gusoma izo nshinga tubonye ni izihe yaravuze iti mwororoke mugwire mwimenyereze mutware mwimenyereze umwuzure isi mutware utegeke iyo usomye ibindi bitabo ubona uko Imana yategetse umuntu ngeze kuri iri jambo naricaye mara amasaha abiri nari nicaye mu nzu ndimo ndareba icyo Imana yategetse umuntu ufashe bibiliya zinyuranye zose ukazishyira imbere igifaransa icyongereza ikigereki igiheburayo ureba uko Imana yakoze yaravuze ati ugende utegeke isi ugende ukore isi ugende uyihindure uyitransforme hanyuma uyirinde icyo twita violence kwavuga mu kimu kinyarwanda ni ukuyirinda ikintu cyose cyayigirira nabi cyayihungabanya niko Imana yari yategetse umuntu umurimo rero ni umurimo ukomeye twagombaga gukora ku isi Pastor Joel ubushize yarigishije yigisha umurimo naho yigisha umurimo Joel yagiye muri point negative muri point negative no kuvuga iki nubwo yagiye yerekana ko umurimo iyo ukoze nabi kuzanira ibyaha yahise atubwira Yona Imana yamutumye ku murimo aranga amukora nabi none kubera kuwukora nabi bimuzanira ibyaha Bishop ku cyumweru nawe yigishije ku murimo Bishop yavuze umurimo yerekana yuko Imana ubwayo ariyo iha umuntu umurimo niyo idushyira ku murimo ntabwo ari umukozi w'Imana gusa hadushyira ku murimo ahubwo buri muntu wese Imana imushyira ku murimo kubera yuko ni rya tegeko Imana yatanze kandi ritangira muri Edeni Bishop yatweretse Dawidi ukuntu Imana yamushyize ku murimo iramutoranya itarinze kureba ku butoni itarinze kureba uko asa itarinze kureba ko yize itarinze kureba uburebure bwe bazana bene wabo b'abakire b'abasirimu bakize Imana itireka reka ni Dawidi nshaka wa wundi wari uri mu ishyamba byerekana yuko Imana nitora umuntu ku murimo
ikamutoranya uko ishaka kandi ikamufasha ikamuherekeza kugira ngo wa murimo wakoze ugende neza. Dawidi nawe byagenze neza. Uyu munsi kuko turi bukomeze ku murimo, nanjye nateruye amagambo mvuga ngo kuko umurimo ukozwe neza ubeshe ishema nyirawo bikazagera no kubazamukomokaho. Nimureke tugerageze gukora neza aho turi hose, kuko umurimo ukozwe neza uheshe ishema nyirawo. Niba aho uri hose ukora umurimo ukawukora neza, bizaguhesha ishema, kandi iryo shema ntirizaguma kuri wowe gusa, ahubwo rizagera no ku bazagukomokaho. Mureke rero dukore uwo murimo kandi tuwukore neza. Wumve yuko aho uri hose umurimo Imana igushyizemo uwo ariko wose uwukore neza, uzaguhesha ishema. Iyo shema rizakugeza, riguherekeze, rifate n'abuzukuru bawe n'abuzukuruza n'ubuvivi, kubera yuko wakoze umurimo neza. Uyu munsi ndashaka kuvuga ku bantu bakoze umurimo neza. Ndafata igihe cya kera, muri Ancien Testament, mu isezerano rya kera, mfate mu isezerano rishya, noneho mfate no mu gihe turimo muri iki gihe. Mu gihe cya kera nafashe Aburahamu, yari Aburahamu aza kwitwa Aburahamu. Mu isezerano rishya nafashe Yesu, nafashe Yesu wari uri ku murimo. Hanyuma ndarangiza mvuga twebwe Imana yashyize ku murimo aho turi buri munsi. Umurimo Imana yahaye Aburahamu wari ukomeye. Kugira ngo ujye ku murimo ugomba kuguha umurimo. Hari igihe umuntu yicara ugasenga ugakubita amavi, hano hakazira kamera nk'abayisilamu, hano harakobotse, hano harakobotse, urimo urasaba umurimo utegereje umuntu uzagushyira ku murimo, umuntu uzakohereza ku murimo. Iyo ubonye rero bawukoherejeho uragenda nyine ukawukora. Twabonye yuko Yona bari bamutumye ku murimo, uko yawukoze barabitwigishije. Aburahamu nawe yagombaga gutumwa n'Imana, yatumwe n'Imana na Imana nayo imushyira ku murimo, ariko ntibyari byoroshye, byari bimukomereye. Imana yarakibwira Aburahamu ati Aburahamu we, haguruka ugende, usige so, usige abiwanyu, usige amatungo, usige urutoki rwawe, ugende, ugende n'aho nzakwereka. Bagutumye ku murimo ntibakubwiye n'aho ariho. Tireho kandi haguruka ugende ku murimo rero, ariko sinzi aho uzajya. Uhaguruka ugende niba unyura Nyabugogo, niba unyura Remera, niba unyura Heti, simbizi. Aburahamu byari bimukomereye cyane, kubera yuko atari azi ahantu agiye, ariko Imana ibana nawe, igendana nawe. Umurimo Aburahamu yari agiye gukora nawe ntiyahise awubwirwa ako kanya, ariko umurimo Aburahamu yagombaga gukora kwari ukugenda agacana icaniro, agatambira Imana. Umurimo w'ubutambyi ntabwo wari umurimo woroshye, ntabwo wari umurimo woroshye, kubera yuko gutamba igitambo bwa mbere wagombaga kwiyeza. Iyo wagenda ugatamba igitambo utiyejeje washoboraga kuhava. Igitambo rero cy'Imana ntabwo cyari cyoroshye kugitanga, kubera yuko wagitangaga nabi ukahapfira, kandi wagombaga gukora ku butunzi bwawe, wagombaga gukora ku butunzi bwawe kugira ngo Imana ibishime. Muribuka Kayini agenda agatamba igitambo cy'Uwiteka, Imana ikacyaha. Twese noneho Imana iri bucyemere. Byari bikomeye cyane rero, kubera yuko nubwo Aburahamu yari umutunzi, urumva buri gihe yari kugenda uko atanze inka ze, intama ze ku bitambo by'Uwiteka, ubutunzi bukazamushiraho. Yagiye rero Aburahamu aremera, ntabwo yinangiye, ntabwo yanze nk'uko Yona
aramanuka aragenda. Imana iragutumye uremera iyo ni ikintu cya mbere cyiza ko Imana igutuma ukemera. Kuko hari benshi ituma bakananirana bakazana inzitizi zituma batagenda. Aburahamu rero yazizanye. Aburahamu yaragiye atanga icyo gitambo abikora neza, abikora I Beteli, yubakaho igicaniro cy'Uwiteka atambira Imana. Aragenda arakomeza akomeza urugendo ngo ajya iruhande rw'iburasirazuba y'I Beteli naho ahatamba igitambo. Agenda ahitwa Ayi naho ahatamba igitambo. Arakomeza kugeza ageze I Kanani. Urumva uwo murimo wari ukomeye wo guhora agenda atamba ibitambo, atamba ibitambo by'Uwiteka, asenga Imana, yerekana mu bantu yuko Imana ikomeye. Hari aho nasomye nshaka kureba ko gutamba ibitambo yagomba gukora ku butunzi bukomeye, tubona umunsi umwe Imana imugiriye neza imuha ibyo atamba. Iyo turebye mu itangiriro 15 tubona umunsi Imana yahaye Aburahamu noneho ibyo ari butamba. Yamuhaye ibintu byinshi byo gutamba. Turebe. Dusomye mu itangiriro 15 duhere ku murongo wa 7. Ni jye Uwiteka wakuvanye muri Uri y'Abakaludaya kugira ngo nzakurage iki gihugu. Aramubaza ati mwana Uwiteka icyamenyesha yuko nzakiragwa ni iki? Aramusubiza ati enda iriza ry'inka imaze imyaka 3 ivutse n'ibuguma y'ihene imaze imyaka 3 n'imfizi y'intama imaze imyaka 3 n'intungura imwe n'icyana kinuma maze ibyo byose abicamo kabiri arabyegeranya keretse za nyoni nizo atagabanije mo kabiri. Urumva ibintu yagombaga gutanga rero ngo iriza ry'inka, imfizi, ibintu byinshi. Urumva mu gutanga igitambo haburaga amatungo menshi kugeza agakatamo agashya ku gicaniro agatambira Uwiteka. Imana yari imushyiriyemo imiyaga nk'uko mujya mubivuga. Urumva ko nyine n'icyo gihe yari imufashije imuhaye ibyo ajya gutanga. Nakurikiranye iri somo nsanga ahantu ducumurira ni ahantu dukora. Kuri wa murimo umuntu akora niwo acumuriramo. Ntabwo jyewe umwarimu nzajya gucumura ngo ucumure ikosa umuganga akora. Oya ntibizakunda. Ntabwo umuhinzi uzakora ikosa nk'irya wa mucuruzi. Ahubwo umuntu akora ikosa agahura n'ikigeragezo mu murimo Imana imushyizemo. Niwo murimo duhuriramo n'ibibazo. Nta kibazo rero kiruta ikindi ahubwo biterwa n'aho Imana yagushyize. Aburahamu rero uri kwa gutanga igitambo igicumuro yagize ni igiki ngo yamuhaye Imana imaze kumuha ibyo byose agenda abicamo kabiri. Imana yari yamubwiye ko ari butambe igitambo nimugoroba yirirwa ahungiza isazi ngo zitagera kuri bya bintu inkongoro ngo zikaza agahungiza. Bigezeho rero ngo Aburahamu arasinzira. Yakoze icyaha rero cyo kugira gute cyo gusinzira kandi Imana iramuhana. Mu murimo dukora rero duhura n'ibigeragezo, duhuramo n'ibicumuro kandi ni naho tuvana ibihamya twabikoze nabi. Aburahamu yagize neza umurimo yawurangije neza kandi kubera ko yawukoze neza bya bihembo by'Imana bya shema byageze ku buzukuru be kubera yuko ngo Aburahamu yakoze uwo murimo apfa ashaje. Bibiliya itubwira neza yuko Aburahamu apfa ashaje neza noneho umugisha uhita ufata Isaka umwana we. Iyo dukoze neza umugisha uzagera ku bana bacu. Turimo turakora gute kugira ngo abana bacu bazahabwe umugisha kubera yuko twakoze neza? Mu kazi ukora nimuragakora gute kugira ngo niba ukora neza bizagere ku bana bawe, ku baturanyi bawe, ku nshuti zawe kubera yuko wakoze neza?
Aburahamu rero atubera urugero rwiza yapfuye ashaje neza maze umugisha uhituhabwa urubyaro rwe ari rwo Isaka. Aburahamu yabikoze neza kandi turamushima. N'ikigeragezo yakihanganiye kubera yuko nubwo yahanwe ntacyo byari bitwaye Imana yaramwishimiye. Akora umurimo neza, abonahabwa ishema, arasaza neza, bajya kumushyingura maze Isaka umwana we abona umugisha. Ushaka kubisoma arabibona mu itangiriro 25 ku murongo wa 7 kugeza ku wa 8 tukabona tugasimbuka ku murongo wa 11 niho duhita tubona ukuntu Isaka yahawe umugisha ise amaze gupfa. Reka turebe mu isezerano rishya. Nihutaga kugira ngo ngere kuri Yesu ndebe umurimo Yesu yakoze. Baturirimbiye ngo yari umukozi w'umuhanga, naho rebu yaturirimbiye yavuze ibyiza yadukoreye byose ukuntu yagumye ku ngoma, Yesu nawe yatumwe ku murimo. Turebe niba umurimo Yesu yaje gukora niba ari we wawizanyeho. Kavuga ngo utaje. Kwa kugira ngo umurimo ube umurimo ni uko hari umuntu wo gushyiraho. Iyo wa wundi ukora ku giti cye ni wa wundi bavuga ngo baba nakorana gushaka mfite nikoreye proje ndi ku murimo, uwo murimo akawukora ntawumukontorora ntawazaha raporo, raporo niye ari ku murimo. Ariko wa murimo nawe yikorera arimo arakorera abantu bamureba. Turebe Yesu niba nawe hari uwamutumye. Kimwe n'abandi bose, Yesu nawe ni Imana yamutumye. Ariko kugira ngo Imana itume Yesu bavuga ngo inama yarateranye, inama yo mu ijuru iraterana ati ninde uri buze ku isi. Yesu aza ku murimo ku isi. Duhita iyo turebye tubona muri Yohana 8:42 agire kuhadusomera turebe niba Yesu hari umuntu wamutumye kujya ku murimo. Yohana 8:42 uhabona bwa mbere ahadusomera. Aravuga ngo Yesu aramubwira ati iyo Imana yariso muba mumpunze kuko naje nkomotse ku Mana sinaje kubwanjye ahubwo niyo yantumye. Imana niyo yatumye Yesu ku murimo. Iyo umuntu agutumye akubwira n'icyo ugomba gukora, iyo atakubwira icyo ugomba gukora aba aguhemukiye. Kuko uragenda ukajya muri ka kazi ukabijyamo ukagira ngo urimo urabikora neza kandi waragiye icyo bita korusije, urimo urakora ku bintu ntaho bijyanye n'icyo shobuja yashakaga gukora. Niba uzanye umukozi mu rugo mwereka ibyo akora, nushyira mu rugo gusa nibwo uzasanga abantu barimo barashwana ngo ntiyakoze ntiyagize ibi ngibi, kubera yuko ntabwo azi icyo agomba gukora. Yesu nawe yaje ku murimo ariko yari afite icyo aje gukora. Yesu rero imirimo ye yari itatu yamuzanye hano ku isi. Umurimo wa mbere Yesu yagombaga gukora ni uwo gutwunga n'Imana. Yesu yagombaga kuza kugira ngo yunge umuntu n'Imana, umuntu yakoze amakosa, umuntu yarasuzuguye muri Jardin d'Eden, amaze gusuzugura Imana irarakara, Imana iramwirukana imuvana muri ya ngobyi. Imaze kumukura muri ya ngobyi, Imana irarakara ngo yicuza icyatugire mu muntu. Ariko Yesu umurimo wa mbere yaje gutunga n'Imana. Umurimo wa kabiri Yesu yagombaga gukora yaje kugira ngo amenyekanishe Imana muri twe, yerekana ko ubwami bw'Imana buri muri twe. Nguwo umurimo wa kabiri wa Yesu yagombaga gukora, kuza kwerekanisha Imana muri twe kugira ngo tuyimenye. Hanyuma umurimo
wari umurimo wo kuducungura. Turebe neza rero niba iyo mirimo itatu Yesu yarayikoze. Byari bikomeye kugira ngo Yesu aze hano mu isi, aze kuduhuza n'Imana, aze kugira ngo atwunge n'Imana. Imana yari yarakaye. Byari bikomeye kugira ngo Yesu aze kwerekanisha Imana muri twe. Ariko kuza kwa Yesu byabaye nk'igitangaza kubera yuko yaje nk'umwana mutoya. Abayuda bari bazi yuko aje kubakura ku ngoyi y'Abaroma. Ariko siko byagenze. Yesu yaje nk'umwana mutoya. Kuza kwa Yesu nk'umwana mutoya byateye abantu ikibazo. Kuza kwa Yesu ku isi nk'umwana mutoya byatumye avuga ati wa mwami yaje, bituma Herode ashaka no kumwica. Ntabwo byari byoroshye rero kugira ngo Yesu aze kuri uwo murimo. Cyabaye igitangaza kuko nicyo twita incarnation. Incarnation ni Imana yagombaga kuza mu bantu kugira ngo tuyimenye. Imana yihindura umuntu muri Kristo Yesu. Yesu aza nk'umwana mutoya avukira hano ku isi. Abandi twagiye tubona ukuntu bagiye ari abantu bakuru, ariko Yesu we atangira ari umwana. Yatangiye ari umwana rero byari byaramukomereye kubera yuko ntabwo abantu bamumenye. Yaje ari Imana, aricyo twise incarnation, ukuntu Imana yigize umuntu, ariko abantu ntibamumenya. Ngo yaje mube ariko abe ntibamumenya. Arakura, akura yitwa umwana wa Yosefu na Mariya, umwana w'umubaji, umwana w'umukene. Umubaji ntabwo umubaji, ubaji urabatunze, ariko ntiwavuga ngo umubaji ni umuntu ukomeye cyane muri iki gihugu, sibyo? Ariko umubaji arakomeye kubera yuko wa murimo akora uramutunze, umuha amafaranga, ni umurimo mwiza. Yesu nawe rero yari umwana w'umubaji. Abakomera ati nguri uyu mwana wa Yosefu na Mariya, tumuzi tiso wahari i Nazareti. Yesu yahuye n'ikigeragezo gikomeye cyane. Yari umwana w'Imana, Imana irakomeye, ariko Imana ntigeze ivuga ngo nguyu umwana wanjye. Iramureka arakura, ageze imyaka 30 nibwo twagiye kumva twumva Imana iravuze iti nguyu umwana wanjye nkunda, mumwubahe, umusabatizwa. Yesu yabatijwe afite imyaka 30 nibwo ijwi ryaturutse mu ijuru ati nguyu umwana wanjye mumwubahe. Atangira gukora rero. Imana imaze kuvuga yuko Yesu ari umwana w'Imana, nibwo Yesu yatangiye gukora umurimo. Yarabonye imbaraga. Aho ubundi Imana ari umwana w'Imana, Imana nta kivuze, iricecekeye, aragoka. Yirirwa agenda akajya mu ihekaru, umuntu ukajya mu ihekaru, yamara gusoma igitabo cya Yesaya ati uyu muntu ko tubona ari igitangaza. Ba nyina aza kumushaka ati tuje gufite umubyeyi wanjye ni data wo mu ijuru. Abantu bakagira ngo yahanzwe, bakagira ngo yahanzweho. Hanyuma ati abavandimwe wanjye nabumva ijambo ry'Imana. Ibyo byose byarabaye ariko ntibabimenye. Baza kubaza bati ubwami bw'Imana bumeze bute? Ese uwo muntu waje ni Mesiya? Tugende ubabwire uti impumyi zirareba, ibimuga birahumuka. Mbese byose wabonaga ari urujijo. Yatangiye gukora umurimo neza ku myaka 30. Wa murimo Yesu yawukoze imyaka 3, ariko imirimo Yesu yakoze mu myaka 3 ni myinshi cyane. Niyo mpamvu kugeza n'ubu ngubu tumuririmba yuko ari umukozi w'umuhanga. Turebe rero ukuntu Yesu yagiye akora. Icyo cyari ikigeragezo Yesu yahuye nacyo kubera yuko yatangiye umurimo amaze imyaka 30, hari hashize igihe kirekire.
yatwunze n'Imana kuko Imana yarongeye iratwumva tubinyujije muri Yesu Kristo. Muri Yesu twongeye kuba abana b'Imana. Yesu yisanishije natwe kugira ngo umurimo we ugende neza. Kugira ngo umurimo we ugende neza, Yesu yisanishije natwe. Muramba bari ibyuma bamyambitse urabona ko birimo biranderanje. Ariko no kugira ngo tuze kumvikana. Hanyuma yisanishije natwe aca bugufi abana n'abantu. Yari tekinike ye. Yari umurimo mwiza. Nuba gutuma ahantu ukajya gukora ukigira igitangaza. Ukigira igitangaza umusirimu kazi waho ngaho ntiwegera abantu uri umupasiteri bagutumye ahantu uragiye wigiza igitangaza nta muntu uzakumva. Ariko Yesu atanga urugero rwiza yaragiye aturuka hasi abana n'abakene. Abana n'abakene arabegera arabakunda. Aragenda abana n'abatishoboye arabakunda. Aragenda abana n'abagore. Abagore bari barashubijwe inyuma abantu marginalize bashize inyuma. Aragenda akababwira bakamwumva. Aragenda abana n'abana batoya. Abana n'abana batoya arabegera. Wa muntu batinya, hari umuntu batinya gukomeye witwaga Nikodemu kugira ngo umwegere. Yesu yitwikiriye ijoro. Nikodemu araza azana ijoro abonana na Yesu gutya babona nari mu gicuku. Kubera yuko hari abantu batinyaga ati barabona ndi kumwe na wa muntu wiriranwa n'abagore wiriranwa n'abana arashareba abantu b'impumyi arareba ibimuga arareba abanyunyutse amaguru uwo muntu amugeraho gute maze kubera isoni akaza nijoro ariko akabonana na Yesu. Haleluya. Umurimo wa Yesu ntiwari woroshye. Yatumwe hano ku isi mu bantu baruhije. Ubu ngubu iyo umuntu avuga ati wari bwabo n'umuntu, hari umuntu wavuze ati wari bwabo n'umuntu wo muntu uramuzi tahati yawe padiri we umbajije umuntu tumuntu uzamumenya nimwahura. Iyo uhuye n'umuntu nibwo umenya umuntu wari we. Ariko iyo ugenda mu nzira gutya abantu twese turi beza. Ariko iyo mwahuye nibwo umenya umuntu icyo ari cyo. Yesu rero atumwe mu isi mu bantu byari bikomeye. Umva abantu bahuye na Yesu yari afite amagurupe ateye ubwoba akomeye. Igurupe ya mbere ya Yesu bari abafarizayo. Abafarizayo bari abantu bashaka kumutega imitego gusa. Iminsi yose bashyiragamo umutego. Iminsi yose. Abantu ba kabiri bari abasadukayo. Lesaduseye. Abasadukayo bari abantu biyemera ngo bazi ijambo ry'Imana. Kugira ngo baguye kwigisha umuntu wiyemera. Namubarimu bari gusanga hara umwana w'umunyeshuri wiyemera w'umwirasi akumva z'icyongereza kurusha mwarimu akumva z'ibiki byose uwo kumwigisha byari bikomeye. Hari abantu bita lezeseniye. Aba eseri grupe y'abantu ba eseniye bahuraga na Yesu bari abantu bumva ibintu ntacyo bibabwiye. N'abantu tugendana nabo hari abantu bitwa ntacyo bimbwiye. Nidushaka tuzuba ku rusengero nidushaka tuzarurorere ibyo ntacyo bimbwiye. Dushaka duture amaturo bizuri igiseke cyangwa ntajyamo ibyo ntacyo bimbwiye. Iyo yari groupe yahuraga na Yesu. Yari afite groupe bita Samarite. Abasamariya. Abasamariya bari babantu bashubijwe inyuma. Bashubijwe inyuma nta muntu bumva muri ukahura n'umusamariya kazi ati naguha amazi gute uri umuyuda jyewe ndi umusamariya. Nuko bategeraga abantu ariko Yesu yagombaga kubumva. Yesu yari afite groupe y'abantu bita abazerote. Abazerote bari abantu b'abanyamahane. Ushobora kugenda ugashaka nk'umugabo uri umukobwa witonda wagera mu rugo ugasanga wabonye umugabo w'umunyamahane. Wabigenza gute? Ikomereye Yesu rero kandi yagombaga kubigisha. Yagiye ahura n'abantu bita Herodiye. Igroupe yari abaherodiye abantu bo kwa Herode ba bantu bamwanze bashaka kumwica. Kugira ngo uhure n'abantu bakwanga kandi ugomba kubana nabo kandi ugomba kubigisha byari bikomeye cyane. Abandi bantu rero kubera ubwenge bwa Yesu yaragiye yishakira abigishwa be.
Indi grupe ya Yesu na obita abigishwa be arabatoranya 12 mwabaturirimbiye uko yabatoranyije sinabisubiramo hari yabiteguye ibice birahari ariko kubera amasaha tuba dufite sinsoma ariko byose birimo hariya banabibonye nabiteguye yageraga mu bigishwa be yagira yabonaga ukuntu atambutse ijambo ryiza Yesu rero yari umukozi w'umuhanga kandi bya bintu byose Imana yamutumye yagombaga kubikora yagenda akabwira ati ubwami bwo mu ijuru buri muri twe mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi ubwami bwo mu ijuru buri hafi yacu ubwami bwo mu ijuru buri muri twe uko bati ese Mesiya wamubonye impumyi zirahumuka ibimuga biragenda imfubyi ziraterurwa turi mu bwami bw'Imana turi mu bwami bwo mu ijuru niba turi mu bwami bw'Imana murimo muritwara mute mu bwami bw'Imana bwa bundi Yesu yaje kutumenyesha hanyuma umurimo wa nyuma Yesu yagombaga gukora wari umurimo wo kuducungura byari bikomeye rero kubera ko kuducungura kwa Yesu yagombaga kuva amaraso yagombaga kujya ku musaraba yagombaga gukubitwa ariko byari bikomeye cyane ndetse yabwiye intumwa zeti umwana w'umuntu azagambanizwa nabe bazamukubita bamwice ariko ku munsi wa gatatu azazuka ibyo arabibabwira uwo murimo rero kuducungura wari wa murimo wa nyuma Imana yari yamutumye kandi nawo yawugenzemo neza ese yawugenzemo neza gute yageze ku musaraba arataka aravuga ngo mana yanjye niki kikundekesheje eri eri lama sabakitani ahamagara uwiteka imana ye nashatse kureba iryo jambo ti eri eri lama sabakitani kuki Yesu yahamagaye atabaza Imana ubundi ngo aravuga cyane noneho Yesu amenya ko byose birangiye iryo jambo byose birangiye narikurikiranye ndarireba iryo jambo mu giheburayo ryitwa tetelestai niryo jambo rivuga ngo byose birarangiye tetelestai arabanza byumvamo neza mu mutima we mu mubiri we yumva yuko umurimo Imana yamutumye hano ku isi urangiye ti byose birarangiye ese ibya Yesu byari birangiye neza ese umurimo Imana yamutumye yari warurangiye yumva muri we yuko byose birangiye tetelestai tubibona muri Yohana 19 ku murongo wa 20 ndere ku murongo wa 28 hagira udusomera ngiye kurangiza ko ngomba kurangiza saa sita zuzuye iyo nzirengeje mba nkozi kosa kandi singomba kurikora avuga ngo afite inyota kubera yuko yarabonye yuko byose birangiye tetelestai bimaze kurangira yarabonye yuko kandi abirangije neza suye nyuma ndimo ndarangiza ndayibutsa ya mirimo itatu Yesu yamuzanye gukora yaje kutwunga n'Imana yaje kutwereka Imana kugira ngo tuyikumenyekanishe Imana maze twumve yuko turi mu bwami bw'Imana hanyuma icya gatatu yaje kuducungura arangije avuga ngo tetelestai ti byose birarangiye haleluya kwavuze yuko uwakoze umurimo umuhesha ishema na bugingo n'ubu niyo mpamvu muhaguruka hano mukamuririmba
urubyaro rwa Yesu ni twebwe ngo bakemera izina rye yabahaye kuba abana b'Imana umva ko umwana w'Imana azamura ukuboko hejuru haleluya niyo mpamvu umurimo wa Yesu Kristo yawukoze neza ese twebwe ko navuze ko ndangiza twivugaho ahuri umurimo urimo urawukora gute umurimo urimo urawukora gute kugira ngo wumve yuko byose bimeze neza muntu tuvugana uyu munsi ahuri hose ku murimo ukora icyo nagusaba nuko ugira ngo ikirenge ugishyire mu cya Yesu nuhura n'ingorane mu kazi tuzahura n'ingorane umuntu utarahura n'ingorane mu kazi yenda ubwo yatera urutokeje akambwira ati je rwose dogiteri urabeshya sindahura n'ikibazo mu kazi ariko se iyo uhuye n'ikibazo mu kazi ubigenza gute niba uri umugore mu rugo akazi ugomba gukora ni akazi ko mu rugo ufasha abana bawe ufasha umutware wawe ufasha abaturanyi utegura byose noneho ugahura n'ingorane kubera yuko ushobora gushaka umugabo umeze nk'umufarisayo ushobora gushaka umugabo umeze nk'umuzerote ushobora gushaka umugabo ntacyo mugi umeze nk'umweseniye wabigenza gute kandi kugomba kurugumamo kugira ngo byose bigende neza tera ikirenge mu cya Yesu twiringire tumuhamagare kandi azadukemurira ibibazo kubera yuko mwivugiye neza yuko Yesu ari umukozi w'umuhanga umurimo yawurangije neza hano ku isi igihe yavuga ngo byose birarangiye ariko hari akazi ko mu ijuru nigishije Yesu wo mu isi uwo bita ngo Jésus terrestre ariko hari na Jésus céleste niba navuze Yesu hano ku isi nshobora gutanga ubundi butumwa Yesu mu ijuru hano mu isi yabikoze neza no mu ijuru arimo arabikora neza niyo mpamvu ufite ikibazo ugowe mu kazi ugowe mu rugo iwe ugowe ahari hose yambaze Yesu kandi atera ikirenge mu cya Yesu yiteguye kudusubiza mureke dusenga dusaba imbaraga kugira ngo nitwabasha gutera ikirenge mu cya Yesu Yesu nawe arabigira neza muhaguruke dusenge yasahirageze Shimwa himbazwa Uwiteka Imana yacu uri Imana nziza uri Imana ikora uri Imana itegeka Yesu Kristo turagushima yuko umurimo waje gukora hano ku isi wawurangije kandi ukora neza igihe wavuga ngo Tetelestai byose birarangiye byari birangiye kandi byarangiye neza umurimo wawe mwami waguhesheje ishema twebwe abana bawe twe twagukurikiye twebwe tugukunda utugeraho mu mashuri aho turi utugeraho mu kazi aho dukora mu bacuruzi mu bakora imirimo ya leta mu bakora imirimo yigenga mu bakora mu ngo mu ngo zawo Uwiteka utwumve kandi uturengere abafite ibibazo bikemure natwe tuzakwambaza buri munsi ibyo tubisabye mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera Amina.